ku Banyarwanda bari mu bice bitandukanye ndetse tunakomeze kubihanganisha cyane ko turi ku nshuro ya 28 twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugiye kuganira ku kijyanye n'uruhare rw'abasportifu mu kwiyunga cyangwa se uruhare rw'imikino mu kwiyunga nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi. Niyo mpamvu uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa batandukanye, turaza kubana na bamwe mu bakinaga icyo gihe, turaza kubana n'umunyamakuru ndetse turaza kubana n'umwe mu bari abayobozi ndetse aza no gukina muri volleyball. Abo bose turaza kuba turi kumwe nayo. Niyo mpamvu tutari buze gutinda, reka mpere ibumoso bwanjye tubahe ikaze, munibwira n'abantu babona imbere ya ekara tubahe ikaze. Urakoze Hunter. Yego. Nitwa Alexis Mbaraga. Abenshi banzi cyane mu mukino wa volleyball. Ariko hari undi ndimo witwa triathlon. Nawo dushaka gushyira intege kugira ngo nawo umukino ubereye Abanyarwanda nk'uko indi mikino nayo. Ngira ngo Mbaraga, abantu bakwibaza mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, Mbaraga yabarizwaga mu kihe gisata, yabarizwaga mu wuhe mukino? Nabarizwaga mu mukino wa volleyball. Natangiye ndi umwana, natangiye kujya muri volleyball cyane muri 1986 niho numva ko ninjiye muri volleyball muri ikipe ya junior, nkomeza mu ikipe nkuru y'igihugu kugeza rero muri 1994 Jenoside yatangiye ariho mbarizwa. Ndi n'umukozi ndangije ishuri na nyuma yaho ndakomeza rero mu ikipe y'igihugu ndetse no kugira uruhare mu kongera gutangiza umukino wa volleyball nyuma ya Jenoside nyine, ndetse no kugira n'uruhare mu buyobozi kugira ngo tujye twongere volleyball igarure isura ntabwo ifite uyu munsi. Ngira ngo turabona undi mupapa wambaye amarinete ndetse ufite n'ingofero, nawe yakwibwira abantu bareba TV ten muri aka kanya. Urakoze cyane. Nanjye banyita Munyandeka Hussein, nkaba ndi umukinnyi wakinwe bishize, nkaba nubatse mfite umugore n'abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Nanjye rero muri icyo gihe cya nk'uko umugenzi wanjye yabivuze, natangiye gukina muri Kiyovu Sport ndi umwana mutoya, mfite imyaka hafi ya 18, 17, 17 1994 kugeza ubwo nawe usoje umupira muri 1997. Ngira ngo turi kumwe n'umwe mu banyamakuru abantu baramuzi hano mu Rwanda, afite amateka mu buryo bwinshi butandukanye, nawe yakwibwira abantu. Ndetse Ndarumariyo ni muntu ki? Yes, murakoze. Nitwa Gakuba Felix Romar Abdujabbar, nkaba ndi umunyamakuru wa siporo ku Isango Star Television na Radio. Nkaba nanjye ndi umwe mu banyarwanda bahuye n'ibibazo nk'ibi ngibi bya Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ijya kuba jyewe nari maze amezi abiri. Intambara yo kubohora igihugu anta yabaye maze amezi abiri ngiye kwiga Uganda. So Jenoside yatangiye maze imyaka 4 niga muri Uganda, ariko kubohora igihugu, intambara yo kubohora igihugu yo yatangiye maze amezi abiri ngiye kwiga. Ngira ngo turahera kwa Hussein, umwe mu bakinnyi ba ekipe ya Kiyovu Sport, tubwiye ko atangiye umupira ufite imyaka 18. Hussein, duhe ishusho ishoboka cyangwa se utubwire mu ncamake ubundi bakinnyi umupira w'amaguru mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi byari bimeze gute, umubano wari umeze gute mbere y'uko nyirizina haza kuba amarorero rwagwirira u Rwanda? Urakoze. Ikintu cya kiriho mbere yuko wenda mera muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, mbere yaho imipira yari iriho, siporo yarakorwaga nk'uko bisanzwe, imipira iriho mu majyepfo hari amakipe ahari, Mukura za Rayon Sports zari zihari, amajyaruguru amakipe ahari, ariko imipira yarakinaga, shampiyona yari ihari. Ni ukuvuga ngo imibanire ukuntu yari iriho ntabwo byari bibi cyane, nubwo rimwe rimwe na rimwe ikipe yajyaga gukina nko mu majyaruguru nko mu Ruhengeri cyangwa ku Gisenyi, habaga amakipe Etese na Mukungwa, Mukungwa mu Ruhengeri. Hari igihe rimwe na rimwe bataraga amahandu ugasanga wenda utazi impamvu
mwatsinda nk'ibitego kugira ngo mutabe kabe ibibazo ariko ntago byabagaho cyane ntago byabagaho cyane byaje kuba cyane noneho habaye intambara guhoza igihugu mu 1990 nibwo haje kugaragara ko noneho abantu bari barahejwe ntibabimenya niba warajyaga ku Gisenyi akaza nk'umuntu akamena parabrise ngo mwije mu kibuga ntagiye nkuriki ziriho bafite ubuyobozi burahari polisi irahari ariko ntagiye ikintu gikorwa mukabifata ko ari imikino ariko bo babaga bafite ibindi birimo muri bo n'umukungu byarabaga ugasanga match zirarangiye abantu batashye ku bwaburembe intambara ibaye muri 1990 kuboza igihugu nibwo byaje kugaragara ko noneho ashaka ko ari imikino gikomeye cyane nibwo noneho haje kuza amacakubiri mu mipira muri rusange ikipe zitwa ikipe z'abatutsi ikipe zitwa ikipe z'abaswahili ikipe zitwa ikipe z'amajyepfo noneho hatanya kuzamo ibintu bitari byiza na gato kuko dore ko n'amakipe urebye nk'urugero rwa ikipe ya Mukungwa uwari perezida wayo yari muramu wa Byarimana ikipe ya ku Gisenyi perezida wayo donc uri pref icyo gihe babaga ari abantu basanzwe bakomeye muri leta y'icyo gihe wari ugasanga nka pantera ikipe ya gisirikare bo baba bafite none igitugu kirenze ukwemera aho babaga bari kuri match kubera ibikorwa remezo bitari byiza cyane ugasanga nk'umuyobozi ahagaze ku murongo w'ikibuga ku buryo nkaranze umenya azamura igitambaro we nari kosa ribaye akamugati imana urashaka Ranzume ndakagira ubwoba akamanura wabonaga ko harimo ikintu cy'igitugu gikomeye cyane muri operasiyo y'icyana cy'ikipe ya gisirikare urumva ikipe ya gisirikare panteri hari ikipe ya ecraire ya gisirikare yabaga muri Kakanombe hari izo za ejena zabaga muri mu Ruhengeri hari eso nayo yigize kugira ikipe yabaga ibutare wenda rumaraza kumfasha izo ikipe zose wasangaga rero zijya gukina n'amakipe yitwa ko ari amakipe y'abasivili ugasanga nko kwikandagira ariko umucamake wabonaga bidakomeye cyane ariko nk'uyu munsi urebye nyuma ya genocide amakipe arisanzuye amakipe arimo abantu bose nta kipe majyepfo na makipe majyaruguru abantu barakina abanyamahanga bakaza bagakina ugasanga rwose n'ababayobozi ukunze ikipe arayikunze akayifasha ariko nta hanaza n'igitugu cyo kwitwaza icyari cyo arashyigikira ikipe kuko sport ntabwo ifite limiti kuvuga ngo umuyobozi ntabwo akunda n'amahirwe dufite abayobozi b'igihugu cyacu rwose n'abantu bateza imbere siporo muri rusange utabibona azarebe mu gihugu dufite iminsi ibiri mu mujyi wa Kigali ko kimwe cya mbere cy'ukwezi cya gatatu imihanda irafungwa rwose perezida w'igihugu perezida wa repubulika muri siporo akazamo ni ukuvuga ngo rero ntabwo yaza mu bintu ajyanze murabizi ejo bundi muri arena ibikorwa byabayemo bya basket ntuza arabizi muri volleyball ni ukuvuga ngo ireta dufite cyangwa se ubuyobozi dufite bw'uyu munsi burakunda siporo cyane ni nayo mpamvu ubona nta macakubiri ari muri siporo ubu ngubu nubwo nyine nta byiza ngo de arimo abantu bashaka kubyitwaza ariko uyebye nibura paraporo ya imbere ya genocide ubuntu ubu ngubu ari ubwo bwisanzure muri siporo ngira ngo usena ducire mu ncamake uko byari bihagaze mu mupira w'amaguru ubundi mu Rwanda bavuga ko umukino w'amaboko ari umukino wa vore wabarizwagamo ari umukino hanini uba wiganjemo abantu baba intellectuel cyangwa se abanyabwenge abantu bize bise namwe byari bihagaze gutyo muri vore cyangwa w'umwihariko rero uri mu mupira w'amaguru waduciramo muri make namwe uko byari bihagaze muri volleyball rakoze yanta nk'uko mugenzi wa Hussein yabivugaga siporo burya ingufu zinda abantu batazi niyo ngengabitekerezo uba uyifite ariko iyo umuntu atsinze igitego ureba uburyo bw'igitego mbere yo kwibaza uwo ari we ubwoko bwe cyangwa iki ibyo rero byabagaho ni ukuvuga ngo ikipe zacu muri volleyball twagize amahirwe wenda volleyball ni umukino ukinwa mu mashuri ni ukuvuga ngo mu mibanire yacu uko tubana nk'abana b'abanyeshuri cyangwa no mu mashuri yandi gukina mu karushanwa ibyo bintu ntitwabibonaga ntabwo byabaga biriho twabibonaga igihe tugiye hanze cyane cyane noneho tunatsinze ikipe cyane cyane ngewe ibyo nabibonye aho twazaga gukina mu ishuri rikuru rya gisirikare hano muri SM cyangwa se muri Kankigali niho wumvaga icyo kintu ko kivangura niho wumvaga umuntu avuze ijambo ukareba umusirikare wambaye inyenyeri akavuga ijambo mwambwa mwiza abatutsi cyangwa ubwo ikipe yose igafata iryo zina ntazi ni umuhutu urimo cyangwa ntazi umututsi urimo ariko kubera ko ngo ivuye ibutare mwese mugafata iyo ntuzi iyo zina
ukibaza tere ko uyu muntu n'umuyobozi w'igihugu wejo cyangwa se n'ubunenda niwe ukabona koko aho Rwanda rugana atari byiza rero twebwe twaje twayibayemo twarayibonaga ndetse rimwe n'imwe tukiga no kubirenga kuko umuntu ukubwiye icyo ngicyo abashakaga no kugira ngo anakudemoralize ariko nubwo ngo ni ibintu twabanaga nabyo n'ontu tukageraho tukabimenyera ariko tubona yuko nyine ko hari urwango ruraho ngaho ufata ikipe yose ukayita ikipe y'abatutsi bo mu majyepfo ubwo ntagomba numva igitekerezo cy'umuntu mukuru nk'uwo nguwo cyane cyane ko twakeneraga mu mashuri makuru nk'ayo ngaho ya SM cyangwa se muri university cyane cyane hano navuga ni nka university ya Nyakinama uragiye wenda haje umuturage yinjiye mu kigo icyo kintu kumva ko gihari rero ariko ntibitubuze gukina gutsinde wishime cyane cyane ko na mugenzi wawe wenda we nawe uri mu ikipe yindira aho ngaho nenda nawe icyo kintu acyumva genda kikaba kinamukoraho mu buryo wenda utanazi ariko mwarangiza mugakorana mu ntoki icyo kintu rero twakibonaga mu bayobozi cyane cyane nta nubwo ari mu bagenzi bacu twakinanaga mu bayobozi niho habaga icyo kintu cy'urwango cyane cyane mu bayobozi b'inzego za gisirikare niho twabonaga urwo rwango mu mashuri yewe navuga nko muri university ntabwo byagaragaraga cyane ariko mu mashuri nka ya gisirikare niho twabonaga ko ishyamba atari ryero muri Kigali urumva SM yari Ecole Supérieure Militaire yari ishuri rikuru rya gisirikare riba muri Kigali ariko ni gake cyane kiyuvi y'abagatsi na Panthère muri Kigali abantu bagataha amahoro hari n'abantu kwinjira bakubitwaga bakabica abantu bareka kujya mu mipira kuko wabonaga nko kujya gukinayo ni amabura kindi ariko ntabwo mwatsindaga ngo mutahe amahoro usanga abantu birukanse mu kigo gusohoka mu kigo biba ikibazo kandi bikozwe n'abana b'abasirikare kandi babarebera bakakano byarabaye kivuye afite n'ishyamba na nubwo navuga ko ari na Kiyovu yonyine Panthère gutsindirwa muri Kigali cyangwa Ecrere bari abakomando hanyuma ikipe ya Panthère nabo bari abasirikare kugira ngo batsindire mu kigo cyabo gutaha byabagara ibibazo ni ukuvuga ngo abana b'abasirikare cyane cyane bakubitaga ndembo ugasanga gutahana ibibazo ku buryo usengera ngo urabyibuka ko abantu hari abagiye bagendaga iminota icumi mbere y'uko match irangira kugira ngo bagende bazi ko batsinda batsindwa kugira ngo ntibaze gukwipira ndembo Romario ngira ngo aba ni abakinnyi barakinaga baduhaye ishusho ko yari imeze wari umwe mu banyamakuru hari ibyo wabonye hari ibyo wumvishije urumwe mu banyamakuru b'inararibonye tubwire uri n'ijisho rya rubanda byari bihagaze gute muri icyo gihe mu baturage ku maradiyo byari bimeze gute ufite cyo navuga mu umupira mbere ntago byagaragaraga cyane ukurikije uko habaga harimo competition ubonaga ko habamo guhangana cyane ikipe ishaka gutsinda harimo abantu ubona koko ari abasportifu buri ekipe iragenda ishaka gutsinda mu bafana ubona ko rwose ibyo bintu ntabwo byabagamo ni ibintu byabaga cyane cyane wenda nko mu mashuri ariko muri siporo ntabwo ari ikintu cyakundaga kuboneka cyane gusa nk'uko bakenzi banjye bari bamaze kubivuga byagaragara cyane ku ma ekipe y'abasirikare Ecrere, Panthère cyane kujya gukinayo ukahabatsindira nibwo bazaga kumva ko mukura n'ibivuye Butare n'abatutsi Rayon Sport n'abanyenyaza n'abatutsi akazamo cya kintu ugasangajemo akantu k'inzika ko kubazizaho muturuka bari n'abanyabutare n'abanyenduga hakazamo n'amoko ariko muri rusange ubonaga ko amakipe yajyaga mu kibuga bagakina bagasabana ntabwo byabagaho cyane ndabyibuka ko no mu mashuri niyo twakinaga ntabwo twayibonaga byabaga ahubwo mugiye gukina n'amakipe nk'izo za Kigali mu ma Ecole Primaire yabo usanga arimo abana b'abasirikare niho mwahuraga n'ibibazo hari ibigo byari byaremitswe umuco wo kwanduranya no guhohotera ibindi bigo navuga nk'ikigo cyitwa Shogwe y'abahungu hari igitaramo hari ikigo cyitwa Fotec Kanombe hari na kansi ye buriya na kansi nayo hakantu kari karimo hari ibigo bimwe byari byarimitse kuba ikigo kindi kije gukina bahava bakubiswe ubuyobozi bubirebera ntabwo ubuyobozi bw'ikigo ugakurikizaho ubuyobozi bwa leta
ibyo bintu bikaba muco wimitswe uzwi ko umuntu ugiye hariya ikigo kigiye gukina hariya harangizwa hari intambara kandi ibyo bintu bizwi kandi ntagire n'inkurikizi zihaba ibyo rero nabona wari umuco yani muri soko bumva bigo byasogodera umwana ukuriye muri icyo kintu ejo azaba iki azaba umwicanye kubijyanye n'amaradiyo Romaria icyo gihe birumvikana ko wari umunyarwanda wumva amaradiyo mikino yaravugwaga byari bimeze gute bijyanye n'amaradiyo bo nta banyamakuru bari bafite icyo kintu wumva kibarimo wagiye mva mu Rwanda navuye mu Rwanda hari radiyo imwe hari radiyo y'igihugu habaga abanyamakuru batandukanye barimo Karinda Viateur wogezaga mu Kinyarwanda agakora n'ibiganiro bya siporo hakaba Shinani Kabendera mu Giswahili hakaba Nzabona Impa Abdallah hakaba na Kanyankore abo ni bo banyamakuru iyo babaga bogeza umupira rwose icyo kintu ntago ntago nigeze nyumvamo kandi ndumva natangiye kujya kuri stade muri 1984 ntago icyo nigeze nyumvamo wabonaga ni siporo kigeye yari siporo habagamo ishyaka akabamo guhatana abafana ubona ko ikintu kibajyanye mu kibuga ni intsinzi ibyo byabibagaho wenda rimwe nari nkukora ikubwo byagaga cyane cyane kuri ama ekipe ya gisirikare ariko nayo by'umwihariko iyo baga batsinze babaga batsinze babatsinzwe na Mukura batsinzwe na Rayon Sports ikindi nibuka cyakunda kuzamo hari igihe Mukura ageze kujya gukina na Etincelle baza gukubita runuyu mutwe ariko mu kumukubita ni ka kantu ko Mukura yabatsindaga cyane akazanamo ako kantu wamututsi we wambwa we ibintu nk'ibyo ngibyo ariko muri rusange inikima by'abagari byari by'agari sport aho naviriye mu gihugu muri 1990 mu kwezi kwa munani njya kwiga muri Uganda uko nabibonaga yari sport abantu bahatana mu kibuga ibyo byabagaho gake cyane ariko nko mu mashuri wenda abagabije batuhagurutsa wenda ati abatutsi muhagarariye abatu abutumuhagarariye iyo mwajyaga muri recreation mugiye gukina ko muri recreation twagiye gusengera mu rabyibuka twagiraga akantu ko kuba ngo turakina demarcage ama range runaka mugakuranamo wenda ashoboye nka mugenzi akabucubura ati wawanyenzi ariko bikaba ari akantu kanyuzemo gukyo mukumiza mukabana buryo natwe twarabimenyeraga ugasanga rero nabana yumva ko kwitwa umututsi ni ikimwaro ndibuka ko hari wo twiganaga witwaga Gilbert Karimijabo hari igikondo we yari yari umututsi pire ariko noneho yagera muri icyo gihe akaba yari abaye umuhutu twajya mu mwanda kose nkawe umuntu ureshya gutyo uri umuhutu gutyo ntabwo bishoboka ariko ukabona ko nabagenzi baramucokoza mu gukina umupira ariko atari ibintu bya cyane so navuga ko muri kirya gihe cyagaragara cyane kwa rugwatana mu kibuga no gushaka insinzi nibyo ngiye nk'ubwanjye ibyo nabonye mu gihe nari nyiri mu Rwanda useni disingira ngo icyo umuntu yakwibaza kindi nibyo baba sportif ntibari jandikamo cyane ntibiragaragara cyane ariko bigeze igihe muri 1994 umugambi wateguwe ukora genocide abatutsi urengereje uraho hafi ese hari uruhare rw'abasportifu bigeze bagaragaza mu kunga no kugerageza gukumira amacakubiri nibyo ngibyo ya byarabaye kandi byarabaye cyane ndafatira wenda twebwe twa dutuye urabona ko amakipe yarafite ahantu agiye ari n'abakinnyi bafite ahantu bagiye batuye reka ngiye mvugire mu kico cyacu kuko we naryo zinahagazeho twe twa dutuye Nyamirambo boni hagati urumva niba mu biryogo turi ni Kigali usoka muri Kigali winjira mu biryogo ku ntwari habaga brigade y'aba gendarme urumva ko twagaza turi mu hagati hari ahantu udashaka kubona ubwirinyagamburiro ariko nibura ya community y'abantu babana hamwe babantu bahujwe n'idini rimwe babantu bashaka benshi bakina hano hamwe ibyo bintu byarabaye kuko ni ukuvuga ngo abenshi twatukira batoya bamwe n'abasore nibyo hano turabana n'umurambo hano turabana n'umuntu wishwe nkuvuga ngo genocide ba rero nk'itariki y'uyu munsi tutanye kubona abantu mu mahanda bari kwicwa abantu batanye kujya mu mazu n'iki kuko yari itariki mbi cyane itariki nyuma y'iminsi nk'ibiri genocide batanye kwishya mu bikorwa
twagishye twakuze rero nk'abantu twakinaga hamwe harimo nyakwigendera Higiro yaheritse kwita Imana ari umuzamu wacu hari Kamanzi Michel aba mu Budage hari Nuru ari hano akora muri Ferwafa n'abandi bana batoya byabaye ngombwa ko tubona ukuntu bimeze dushaka guhunga kubyo twagiye tugarukira muri Kigali duhura n'umwana w'umusore ufite imbunda kacirikovusha rwose hata abasore mu kujya nk'amwe none hamara kujyayo turamubeshya ati abantu bacu barabishe habaye ibibazo n'iki ati mbare gatatu muhinduke cyambarase bo twasubiye inyuma icyo twakoze rero n'iki twabashije kumva kwiproteje bwacu ntacyo dufite ntacyo turi cyo ariko wenda mvuga igikomeye cyane nuko Kamanzi Michel yaratuye kivugiza Kamanzi Michel mamuzi ari mu Budage ari nabashike ndihanganisha umuryango we kuko ari nabashike bishe muri ya periode ya genocide ya goretse ndoko no Michel akurikiraga yo ntanye kubitekereza ndahinduka muri njye ariko ntakundi Michel yabayeho nabi cyane atuye ari abantu basa nk'abamurekipeye batuye wa munsi wabako bafite bamushyira kuri barriere ijoro ryose n'amanywa yose bakamushyira kuri barriere buruva ko kumushyira kuri barriere si neza bamwifurizaga nuko yango mbese bititwa kuba mwisha ariko n'uri nuko mwica birazwi famiye irazwi bari umuntu abemwe bakuru bemwe barahunze mushiki baramututse baramwica kumushya kuri bare nani nkurupfu ako shimira abagenzi banje babigizemo uruhare nka Patrick akizimana Patrick ari umukinnyi wacu muramuzi arahari yari umuntu ukunda kwifatira gacupa aragenda afata niko kuri Imana inyuze ikintu mu kindi afata abapolisi abajandarume bakuri brigade amaze kubasengera ati muze tujye kuzana umukinnyi wacu kuko twe twagiyageze kushaka kumuzana biratugura numva hari shade bataye no kuvuga ngo kivugiza ninyamira mu rugo stade regionale na kwirebero byabaga samiri parallele mumena kivugiza yari zone il très dangereux nuko ngo abantu barabishe cyane babuze uburyo batabarwa kandi none wenda nkongereho kivugiza yari quartier tutsi ehara batutsi n'umena nje ninya kuvuga iyo nkunda igihugu cyatuvanye mu moko hari igihe umuntu atinya kubivuga kuyanga impamvu mbivuga impamvu vuga nuko nobody targeted. Yes. So bari ni ukuvuga ngo kubashaka byabaga biboroheye urabona kumena no barapfuye cyane basenya amazu yabo cyane barapfuye cyane pe kuko ni abana twarerwa nabo turabazi nkuko ntuzabivugaga ni abana bakinaga bamwe basket kuri Rafiki bagakina muri Saint Andre bagakina volleyball ni ukuvuga ngo erere yabaye muri bari abantu bakoze ubwicanyi uburenze ndinga kamere nuko umuvuga gusa nabafite ngo umuntu muremure wese akatamugera ubwo ko bishakiye n'umuntu wabayerize cyane nabo bakamushyira mu rwo rwego n'utunze bakamushyira mu rwo rwego ni ukuvuga ngo ubugome bakoze bwa ndinga kamere urumva rero iyo parti ya kivugiza mumena nyamirambo kuri iyo parti babafite na Michel rero twibaza ukuntu twamuzana biratugora tugerageza kureba abantu bine hamwe bitwaga ngo bakunda Kiyovu arongera navuganye nabo face to face witwaga Karimu n'uwitwaga Hamada ndabasaba ati si bavandimwe ko dufite umuvandimwe uri haruguru mwamfasha tukagenda tukamuzana barambwira ati peti ibyo bimpira byararangiye turi gukina imbunda none se mwamfashe tukamuzana ko mumuzi ko ari umuyovu ko atari inyenzi mukamuzana tutaduteza ikibazo kuko turamutse tumuzanye hano akagira grenade ko kukigera amabar perdi isasu byaracaga mu kirere bikagwa bibonye ati aje hano akagira isasu irwa hano mwese tuzabica kuko bizaba ari mu kuzigida ngo zigwe mu biryo ndabasaba noneho mureke tumuzane yambaye ubusa nta kintu kimwe afite tuturamwambika imyenda yacu twa tutarababyibuha cyane tugifite amataye ntacyo bitwaye barambwira ati wowe nonye no kubivuga nawe turagusiga ahanga twakubwiye ko nta mupira uzonya kubaho ubu turi gukina imbunda n'abandi murakoze mwigendera kubw'amahirwe Imana yigurikora ibyayo ikabikora igishakiye Patrick ababwira abajandarume arabajyana Michel baramuzana kuko icyo gihe bamuzana baramwe ngo disi ngo dore umuntu turamukuzaniye batabigendera shimira Imana cyane rero ko Imana yakoreye muri Patrick igakora muri abajandarume Michel akarokoka n'ubari mu Budage arahari ni shiti umuryango cyane n'abandi bandi barahari ku buryo harabo twahagaye byo kurya harabo twabonaga bajye kuri kwa kundi ku muhanda ukabwira umuntu ati nk'umwana uramuzize iki uyu mwana uramwita inyenzi guta umwana muto nk'ungu mwamuretse akitambukira hari benshi bagiye babitwibutsa wasanga utabyibuka kuko hari ukore neza ntubyibuke ariko wagiriye neza burya sometimes ajya byibuka hari igihe agira amarira akabyibuka umuntu akakubwira ati wigeze kumfasha ari wabimbwiye mu mekanisme mesishize ngo wigeze kumfasha rimwe uri tuciye ku muhanda hariya abantu baranyataka uva mu gikari wirukanka uraza uramvugira ntago mba mbizi
nukuvuga ngo rero uruhare rw'abakinnyi rwose babatuye mu rusisiro twaragerageje ibyo dushoboye ndabura na Murangwa ngo mukuru kwa kakwe Murangwa gardien wa Rayon Sports yarakutse gukora umukinnyi yasazwe n'amwe zamushize ahantu bagiye kumwica aba GP ni barindaga Habyarimana baba bamaze iminsi bavuye muri fete ku irebero batashye igisinzi igikombe batashye cyangwa se bamaze gutsina Al-Hilal bitego nimine Habyarimana arishima abakira kuri hotel afite ku irebero kuko baje pire bahita burya abakinnyi baramenyekana bamubonye yicaye ati usu umukinnyi cy'ubusha wari ugiye kumwica amazi ngo arebe bishyaho ngaho bagiye ahubwo nagira ngo nagira ngo nange gukira kwanjye nagendeye ku izina rya Murangwa no kuvuga ngo itariki zirindwi twari twapfuirira Murangwa twari duturanye mu gipangu ndivuga igipangu kimwe nange niko nakiriye ku izina rya Murangwa haba igitambo cy'umwana bishe barashe nyine batwereka ko bagiye kutugira mu kanya noneho sinzi uko Murangwa nyine barebye basanga muri album basanga se ni wowe ni toto ni Murangwa turokoka dutyo natwe muri uwo munota kuko wenda inzira yindi ni ndende Useni ngira ngo aduha ishusho y'uko bamwe na bamwe mu bakinnyi bagerageje gufasha abandi mu bihe byari bigoye mbaraganyira ngo tubwire ko nyuma byaje kuba ngombwa ko hari bamwe na bamwe bijandika bakora mu rorerwa bakoreye genocide biyambuye wa mwambaro wo kuba ari abasportifu cyane ko tuzi ko abasportifu ari abantu bakundana bashobora kuba bafashanya mu buryo bumwe n'ubundi kuki bagezeho biyambura uwo mwambaro byagenze gute urakoze uriya sport ni ishuri kandi ishuri rinini abantu batazi no kuvuga ishuri sport n'uburere njyewe ndafata ingero ni ebyiri wenda mvuge twakundaga gutwe gukina kuri Rafiki no kuvuga ngo muri 90 amakipe yose yarahagaze no kuvuga amakipe ya Kigali na kuvuga nk'ikipe ya Mini Transco ikipe yari Electrogaze ikipe yari y'abajandarume bahano ku Kacyiru ikipe muri Kigali ndetse n'ikipe ya Ecole Supérieure Militaire zose zarahagaze ndetse n'izindi za BNL zahari amakipe ahari noneho twe twisanga twese nk'uko wenda na Hussein bisanze kuri tapis rouge mu gutangira ari benshi natwe twisanga kuri Afrika turi benshi harimo basket harimo na volleyball tutangira kwikinira gutyo abandi bose barahura bagira bate twe turemo n'ikipe nziza rwose ngira ngo twayahaye n'izina ritandukanye n'iyo twagira yitwa Buhiri tuhita Buhiri ngira ngo Hussein arahizi hari umwana twabanaga witwa Samson yari muzamu wa Panteri aramuzi Hussein ariko Samson yatubere umwana mwiza cyane no kuvuga ngo ibyo twakoze byose ndavuga ngo na make twapanze zo kujya kumurindi Samson twarabikoranaga ariko Samson ntigeze ajya kuvuga ngo bari abakana ka bagiye gupanga kujya gukina n'inyenzi ndetse ndabugira ko Samson igihe cya 94 Samson yaradusuye yaraze naho duherereye urwo ni urugero rwo kuvuga se umwana ni umwana wo mu kigo ariko umutima arawufite urundi rugero ndibuka hari ni Blague hari igihe cy'amashyaka menshi abantu bakazamuka basanga mukina kuri Rafiki bahagaruka basanga mugikina bakabateramo amagrenade ntibazi abakina abatuye turakina moko yose arimo noneho ariko bakavuga ngo bariya bakina ntibareba ni inyangarwanda bagatera ariko noneho nyuma twaje muri Blague bwawe ni mugiye muri icyo twita chapeau ni ukuvuga ngo muragiye mwafite ijana undi afite ijana muricaye musangiye fanta tukaganira tugatera Blague tukavuga ngo noneho se ko twese batwise abahutu cyangwa se twese batwise inyenzi biragenda bite noneho umwe akavuga ati mujye mureka bariya bati niba ari n'abahutu n'abahutu tudahusha ukwemera urumva nk'icyo kintu ni kirubaka ugasanga rero noneho hari undi urugero natanga rwavuba hano uyu muhungu bavanye muri ni Norvege ni inde Denmark witwa wakinaga vore iruhande hari umuntu wazanyije ubundi bavanye Denmark sinzi mwamukurikira amakuru hariya yitwa nde izina ry'inago nibuka izina ndaza kuryibuka yakinaga vore n'umupasiri muri universite rwose ari umupasiri titirere nk'uko izina ni irihe ndashaka mu kanya mico
yitwa Mico ndabamuvanye cyo muri Norvège yarumpaseri tubana neza n'ubuga ngo iverse murakinye murasabanye tutibaza ko umuntu ashobora kugira nyuma hinduka igikoko ukibaza umuntu ahindutse ate mu minsi ibiri bitewe n'iki izo ni ingaruka rwose bari mu kureba ingaruka z'ibibi umuntu aba yiroshyemo kandi aritwa ko afite ubwenge akuze azi ikibi n'ikiza rero twembwe muri vore twaboneye byinshi twaboneye imfura twaboneye n'ibigwari n'ibigwari bibaho ariko ahanini cyane muri vore usanga ntago bijanditsemo cyane ku buryo bugize urusa nyine ntibabura ariko rwose yegera nambaza kubona nk'uyu mwana Samson atataha ko tunamufashe Samson urabona Vita Abdurrahman bora Vita Abdurrahman mushiki we iparika Samson ashaka ko baranakundanaga ariko ngeka ko ibyo yabakoreye atari byiza iparika she umwana nubwo bakundanaga ashaka ko yaramubohoje ari hahandi rero irimo n'arimwe bisaba ko umuntu wenda ahibereye arusha gutanga ubuhamya kuri kote yanyu araje yigaragaje neza aho kuno ruhande abyitwayemo nabi kuko nge mfite twaraganiriye mubwiye Samson kuko ngende byivuga ko anatwara mushiki we ndumva kuko baranakundana ngurumva ko mushiki we akorahari ashaka kwara mu buhoje akorahari ubwo wenda mushiki we niwe wagatanga ubuhamya bw'ubwiza bya Samson cyangwa se ibibi bye ariko kuri ruhande niyo mpamvu burya umuntu mutabanye kugira ngo umuvugire atari byiza kuko mushaka kwa muri kumwagagishusha kwereka ariko yajya kuri ruhande akakura ibindi bibi nk'urugero gato kwenda kugira ngo ntiherere ijambo umuvandimwe Ndanda Ndanda yakinye muri Panthère igihe kirekire yabaye muri Kankigali igihe bo yabaga hanze ariko akinye muri Panthère yari umukinnyi Ndanda yari ukuye abantu twarabibonye n'amaso yacu yari afite hari imodoka yari igiye kwica abantu irimo n'umuriyete no babicira hano kuri hano inyuma ya Tracome munsi ya Tracome kuri Croix Rouge hari abashize akampa karompwe gatoya imodoka barayifata babicira hariya Ndanda abakijije birananirana arabavugira biranga ko barabica Ndanda ari kipira imodoka arivana arayigarura ni ukuvuga ngo nk'icyo gikorwa turakize mukuru we baramwisha Ndanda ajya kumushaka mu mirambo Ndanda yari umuntu donko yari afite ukuntu yiyumva muri we nk'ibyo byiza njye nzi bya Ndanda sinavuga ngo yari interahamwe kuko ntabwo yigize yambara umwenda w'interahamwe ariko nyuma ashaka ko yarahindutse kubera ko mukuru we baramwishe ajya kumubona mu mirambo araza aramushyingura n'ibi byose ashaka ko hari ibindi byarakuze ariko iyo urebye muri gacacu iri byantu bavuze ntabwo Ndanda yigeze agaragaza kuko aje wafunzwe bwa mbere muri yarahunze kuko yumva ko ntakishinje aragaruka yaje mu bambere yaje mu bambere ndumva ashaka ko ari wa mbere mu gufunga muri prison centrale ariko nkawe nkurikije abantu yakijije yarokoye n'iki ibirenze ibyo wabuye kuvuga none yafunzwe n'iki Ndanda juste aza amaze kugaruka nuva ko cyamaze kurekipera ya modoka akarekipera mukure mu mirambo yaje gutunga imbunda sinza wayikuye nuva rero kuko icyo gihe kandi urebe ikisetsa ni kadre go proteja nka famiye papa wapfuye ejo bundi mama we nuko bashiki bose barahari ni famiye izwi yeza ko atarayifite bashaka kuba bari kubamara akaba yiproteja wenda akaba yarazize icyo ko kurumva ko nta muryango ugize uwi president avuga ngo yarabishe nta nterahamwe n'iki ariko kuko ngiye ntabanye nawe muri izo periode zose ababizi nibo batanga ubuhamya ijana ku ijana Romari yongira ngo baduha ishusho ko byari bihagaze bijyanye na bamwe mu bakinnyi hari abagerageje gutanga ubufasha kugira ngo babashe kurokora bamwe muri abo bakinnyi nubwo byanze genocide irakozwe bamwe mu basportifu babigizemo uruhare hanyuma tubonye u Rwanda ruvuye mu mwijima w'icuraburindi nyuma genocide yakorewe abatutsi hajeho ubuyobozi bwiza ubuyobozi bwiza butangije ibikorwa bitandukanye birimo na sport sport benshi bemeza ko ari mwe mu nzira nziza cyane zo kunga abanyarwanda tubwire byagenze gute kugira ngo abanyarwanda bongere biyunge ba bantu barebanaga ayingwe ba bantu bamwe biciwe n'abandi bahuriye muri stade babe umuntu umwe duhe ishusho nk'umwe mu banyamakuru bareberera Rwanda
ngira ngo bagenzi banje icyo bavuzeho nta sport itandukanira nibindi yo wishimye buryo ntucabura gutekereza ibibi byakubayeho ndabyuka ko match ya mbere yabayeho muri iki gihugu ni yahuje ikipe ya Rayon Sport na Kiyovu ku stade regional stade ya Kigali kuri ubu ngubu yari match stade yari yuzuye irakubita iruzu harashize igihe kinini urumva abantu bari mu bwigunge bari mu gahinda gakomeye cyane so iriya nimwe muri match navuga yatanze ishusho abantu bundi bameze bate igikomere bafite kimeze gute jewe ndumwe mu bantu bitabiriye imikino muri iki gihe cyane cyane ko jewe nari mvuye Uganda reka nihereho for example nari mvuye Uganda navuye no muri 1990 ko nabivuze amezi abiri mbere yuko urugamba rwo kubora igihugu rutangira kugaruka narasanze famiye yanjye bose barabishye nararokotse jewe genyine ikintu cyamaga agahenge kukumva ngo sindi bubone umwanya kujya gutekereza papa mama n'abandi barumuna banje abashiki banje kwa rukoreye umupira cyonyine so niho abantu navuga ngo cyatumaga abantu badongera byibuze kugira ishusho y'ibyishimo gatoya nicyo rero navuga ntago byari byoroshye kujya gukina cyangwa se hari abafana muri buhure mu kibuga abone ukavuga uti ni banyikiye ababyeyi niwe wagize atya ama ekipe kujya gukina ubuzingo uyu nguyu ashobora kwarisha ababyeyi banjye ariko ibyishimo byabayeho navuga ko byahuje abantu abasa naho bibagiwe ibyabaye muri jenoside abo babuze inshuti y'ababyeyi n'abavandimwe icyo gihe ntabwo byari byoroshye kuko igihugu cyari mu icuraburindi nk'uko nabivuga ni ubuzima bwose mu ngeri zose bwari bwarahungabanye siporo notama nayo ni imwe mu byari byarahungabanye ariko hagiye habaho imbaraga mu buryo bumwe cyangwa ubundi leta yagiye ifasha n'abantu kongera gusubizaho ama ekipe urugero rutoya hari nka Mukura reka mbivuge gutyo ko nagiye mbikurikirana Mukura kugira ngo ibeho ni his excellence icyo gihe bakoraga imyitozo kuri Malaria harababwiye ati ariko ubundi kurengega numva ikipe yitwa Mukura bimeze bite biba ngombwa yuko Gasarabwe na Kabundi baramambura bakomeye icyo gihe bongera gushakisha uburyo ikipe yabaho mabana inkunga n'andi makipe hari uburyo bagiye babona izo nkunga ibyo rero ubwabyo bituma abantu bavuga ati reka twongere dusubire muri stade bisa naho byibagije abantu ibyabaye nge ku bwanjye iyo hataza kubaho siporo kugaruka nkeka ko ubu nari kuba ndi umusazi narangiye ku muhanda ko kumva jenoside yabaye mfite imyaka 20 yonyine umwana w'imyaka 20 nkeka ko nicyo gihe aba ageze cyo kubona ya rwa rukundo rw'ababyeyi noneho bibaye ntanahari urumva nicyo kintu cyonyine najyaga mu gihe ubwanjye nkabasha kuruhuka so sijye jyenyine n'abandi benshi siporo navuga ko yabaye imbarutso kugira ngo abanyarwanda bongere bishime bongera ikibikwereka umva abantu basaga miliyoni kumva ngo uyu muntu niwe wa avukana na kanaka iwabo baranyiciye kugira ngo ngongere murebane wenda uwo nguwo uramureba ariko nta kintu nta ruhare yagize ariko umuvandimwe we n'iki byose washoboraga kuba wabitekereza ikindi gihe udafite bigugije siporo rero yatumaga abantu batabona umwanya wo gutekereza ibyo ngibyo habaho amarushanwa atandukanye habaho n'ikipe y'igihugu kugaruka ndabyuka ko Usena araza kunyunganira habayeho n'amakipe atandukanye yaje mu gihugu nk'ikipe nka PRFC iza bwa mbere bakina umukino wabo na Vitalo niyo match ya mbere bakinye kuri regional APR itsingwa 2-1 abantu bakavuga ati tugiye kureba ni la ekipe so haza no kubaho no kubona no APR iraje
habaye inteko rusange APR bayemeza nk'ikipe igomba kuza mu cyiciro cy'ufashe Romario mbere ko kugira ngo APR yikwemerwa ikipe nkuru cyaje mu cyiciro cy'ambere haba gikombe cy'amahoro cyuvukina na APR nyakwa president wa Republika yari kiri premier minister niwe watanze vice president niwe watanze iki gikombe nuko uvuga ngo ukora ubivuze rero umupira ukuntu cyangwa se siporo muri rusange yunga mbaraga niko yabyibagiwe muri 1993 niba nibuka neza ingutani zabaga hakwisende oya hano bakora icyayi ku murindi yaje gukina regional ikintu icyo gihe na kavise ari ubuhiri icyo gihe 1994 tariki 20 Okay. Ni gahuza miryango nkunda kubivuga mbaraga we azo kubyangana ijambo gahuza miryango baryise inzoga buriya inzoga kuko abantu banashize barenyeje cyane ukuntu barwanga undi gahuza miryango yakwe kuba sport yakwe kuba sport kuko abantu bose bibonamo ndafatira aho senera yarakomoje kuko iyo ni ibintu nabayemo intandaro y'iyo match yabaye yo kuri regional ni ukuvuga ngo hano habaga bagiraga competition zabagaho zwa ngo hari competition ya pasika hari competition ya hari championa hakaba habaga na competition y'ikitwaga demokarasi muri volleyball yabaga ku itariki 28 demokarasi yabaga ku itariki 28 zo kwa mbere niyo tariki 28 zo kwa mbere habaga rero competition bijyanye nayo noneho federasiyo itegura uyu mukino kuko ndabumva ndabizi nari mukuru nabaga hafi muri federasiyo noneho ubwo ku itariki 30 z'ukwa 12 300 bara PF bari baje hano muri CND noneho rero urugira ngo twabiganiragaho na nyakwigendera Joe turavuga tuti se ko hari ikipe hari ya kukiyo nk'abanyarwanda kukibo bataza gukina niba cyo gihe twari tugiye ku mahoro ndibuka ko buhiri yari yagombaga no gukina na ikipe ya nyine ya RPF mu gihe tugiye gutangira no kwishyusha no kugira ngo bari baje bari na hano muri CND ikipe barayihagarika ngo ntabwo ari bwemereye ko bakina ubwo nyine urumva ni kwa kwanga ko abantu baza gukina noneho nyuma ngo birapfa match irapfa birarangira dukomeza competition amakipe hano iyo ntigiyemo ariko bagumaho noneho inyuma ubwo twari twarangije hazabe indi mikino nyuma mu cyumweru kiza dans deux semaines noneho turicara rwose kuki abantu bari hano abavandimwe kuki tutakora match kugiye rwose ndi umukino nitwe twahoganije tubwira Joe nyakwigendera tuti ibijyanye na politike genda ubyiyokipe natwe ibijyanye n'abakinnyi nitwe bireba turabikora turabiyoruganiza iyo match yabereye regional ku mugani nk'uko Sene yavugaga match iruzura stade iruzura match iraryoha bya bintu byo kuvuga ngo kariya ni nyenzi uriya ni ya matwi birarangira ahubwo abantu noneho abari bafite n'abavandimwe bajya guhoberana biba ibintu abantu baravuga ati ibintu ntibishoboka kuko mu gitondo hagombaga kuba n'undi mukino aravuga ati bishoboka nibwo bacyaga mu gitondo byo bamutera grenade hano aho yari atuye hano munsi ya perezidanse hasi mu mazeke sosiyali ubwo iyo match irahagarara byo aba impunzi yagenda yahimuka n'akazi kuko twarakoranaga akazi kazaragata aravuga ati yatakonje mbese ajya kubigoma ajya n'umuryango waranabuyimura bujyana igoma ubwo ariko rongera agaruka mu kazi wenyine hanyuma ubwo ni mu kwezi kwa kabiri ubwo birarangira nyine turi bisa nk'ibyibagirana mu kwezi kwa kane n'amahirwe twagize genocide yabaye ubwo ndaza gukomoza kuko siporo yongeye kutwubaka
tariki ya kabiri z'ukwa kane twari twagiye kwishyura ya match banze rero turu tujya kwishyura ku murindi tugaruka ku itariki enye dusiba umusibo jo kuri eshanu heshatu ninjoro ubwo kaba karabaye nyine ubwo rero ibyo hagati reka mbisimbuke ngaruke kuri noneho kuri ya sport yongeye kutwubaka nyuma ya nzo niho nifuza ko tugera ubwo bakinyi bamwe bari bararokotoshoye kurokoka abandi barabishe cyane cyane abene bigaga muri université b'i Kigali hari hirya no hino za nyakinama yigaga hehe hose mu makore secondaire twabanaga n'ubundi muri volleyball abatoza byinshi ubwo nubwo ngo dusanze turarokotse ariko hari ya kipe nayo ya RPF ya APR nayo ihari nabo bari turahura turongera twakoze se ubu nta kwakongera tukagira twarapfuye abagenzi bacu barapfuye ariko igihugu kirahari tugira amahirwe yuko abayobozi b'igihugu cyacu babyumvise vuba ubwo twebwe afandi James niwe wahise ba perezida wa federasiyo ya volleyball niwe wari wabanje kuba perezida wa federasiyo ya volleyball nyuma ya jenoside James Kabarebe ahita yongera aratubwira ati ariko nimuyegeranye inzongere tongere tubone match nk'uko mwari mwarikinye ubushize niko twagiye rero ndetse leta badushyira no muri kampu nyuma y'ibyumweru nka bibiri Kigali ifashwe nivuga ngo Kigali ifashwe kuri enye guverinoma imaze kurahira twese tujya muri ntuza muri kampu ariko ubwo ni amakipe yose yateranye hamwe abakinnyi ba peri abakinnyi twarokotse tuba hamwe ariko ducamo amakipe abiri turakina ndetse ndivuga ko badushakiye na match hano dore irabwira his excellence ngo afite ikipe ikomeye yari afite indian battalion hano ku mahoro aramubwira ati mfite ikipe ikomeye undi aramubwira ati ikipe mfite ntago bakinnyi b'abakinnyi bawe ntago bayisukiye kuko rero twaraje dusanga ntago ari ku rwego rwacu bikomerezaho duhita dutangira noneho ubwo ikipe ni ukugira ngo tugire competitivite turatandukana ahapera ijya hano kabese tujya hano tutangira none duhindura n'izina buhiri itinduka Kigali volleyball club na aperi turakina biraryoha ndetse nyuma y'uko gukina tugakomeza kampu duhita dukora na soruti ijya gukina n'amakipe y'i Bugande Kampala ndibuka ko yafandi James yari aduherekeje i Bugande gukina nayo ndetse i Bugande byaratugoye ko twasanze nabo bari ku rwego rundi ariko ntibyadutindiye kongera kubafata ni uko ikipe ningira ngo volleyball niyo kipe ya mbere yasohokeye igihugu tujya muri Jeux Africains Jeux za zone ya kane yabereye Yaounde urumva ndetse duhita dukomerezaho na match amikari basikete na volley tujya i Burundi ariko ubwo nanone universite itangira abakinnyi bamwe barongera bajya mu ishuri barongera batangira ya ambiance yo muri universite ubuzima burongera ubuzima abantu volleyball turongera ya ambiance turayigarura ubwo n'abashaka kujya mu mashuri hari abasirikare bagize bari barataye amashuri basubiramo natwe hari abaracije amashuri basubiramo ubuzima burongera buragaruka turongera dukora siporo nk'uko ariko volonte y'ubuyobozi bw'igihugu yaradufashije ngira ngo agikomojeho useni kijyanye n'imiyoborere myiza uyu munsi dufite mu rwanda ubona ko abanyarwanda babaye umuntu umwe nta muhutu nta mututsi nta mutwa nta bwoko runaka ubu turi abantu bamwe turi umuntu umwe ni nacyo abanyarwanda twese twahoze duharanira disikuru zatangwaga nyuma y'ibyo byose mu makampu byari bimeze gute nyuma jenoside yakorewe abatutsi disikuru zari zihari noneho bakinnyi abatoza umupira w'amaguru byari bihagaze gute mu mupira w'amaguru nk'uko bagenzi banjye babivuze ntabwo byari ibintu by'ibicika ni ukuvuga ngo bamwe koko barijanditse abandi baza bafite ubugome buri natirere kuko usanga umuntu afite ubugome bwihariye ariko wasangaga dufata urugero twebwe nko muri Kiyovu abayobozi bamwe bari muri mu ishyaka rya Merende banayoboye muri Merende dufata urugero niba Habimana Bonaventure yari nka perezida d'honneur Karera François yari burugumesitiri wa Karere ka Nyarugenge n'abandi ba konseye bose ni ukuvuga ngo cyari ikipe y'akarere ni ukuvuga ngo mu mikino twakinnye cyangwa se matchi zirarangiye n'iki kubonaga nta bintu by'ubwoko birimo kuko ikipe yabaga irimo abantu batandukanye
harimo abanyamahanga bazi gukinupira amabene igihugu bazi umupira tugakomeza tukagenda ariko wenda reka mvuge akantu gato cyane karabaye bigize kuvuga ku bijyanye n'abayobozi karera sana maze kuza muri Kiyovu muvara yaje 82 83 na Tino nyuma y'indi myaka nk'ibiri karera sana naza karera sana nawe aba mu Bubiligi ni umukinnyi ukomeye cyane wakinye muri Kiyovu icyo gihe rero yasanze nanjye nsa nk'aho maze gusa nk'aho ntangiye gufatisha baduhamagaye muri serivisi twa ngo sesera serivisi santa de l'enseignement donc on voit ngo ari serivisi ishinzwe iperereza batwikije hano mbere beka niho habaga presidence batwikije ahantu batubwira ukuntu turi abanyamahanga ngo ntabwo bishoboka ngo bajye kudupakiza ngo dusubire aho twavuye ubwo ni ukuvuga ngo hari ryari ashobora kuba nka 88 cyangwa 88 je pense koko 89 wa karera muvara yaramaze kugenda umwaka umwe karera yagenda umwaka ukurikiye 89 icyo gihe cyangwa 87 muvara nubwagiye muri FC Courtrai ubwo rero akarera sana sa nk'asinga mu mwanya muvara ataragenda 35 gutyo ya karera z'umupira cyane bakibaza ngo nta munyarwanda twa Hassan wakina umupira nta munyarwanda twa Hussein uz'umupira buvuga wenda amazina arabo ngo babo bakabirigi bakina muri Zaire nabandi bondi ako kabati Hussein bakagurube gasibo ka rwusikara wakinaga muri Zaire muza bikanombe kandi cyane ko nabazaga abashya bafite ubuhanga bavaga amazina ya kinyarwanda kugira ngo icyo gihe baraduhamagaza batubaza ibibazo byinshi aho ngaho amahirwe asane yagize karere nta kinyarwanda arazi neza nuko ngiyewe navuze ikinyarwanda bambaza ibintu basubiza ko ni umwana ntago mbyitayeho nta matikunzi ati se witwa ni nkababwira papa wawe ugasanga amazina y'ikinyarwanda mama n'amazina y'ikinyarwanda iki gihe habaga abayobozi bitwaga abaserire banyuma kuri babagara abagabo baserire abaserire serenori bahasi n'abakonseye ati tubwira abaserire bakuzi nkabavuga buzi nkabavuga babona ndi fieri ibyo ndi kuvuga icyaje gukurikiraho rero nuko bavuze ngo iyi nama tiko babivuze niyumve bari babiri batubazaga ati iyi nama tiko ati mwigendere kasane nibagiye cyo mumubaza ko kubumvisha ukuntu nge bisubize mu kinyarwanda cyiza sinzi niba barambaje sinzi n'umugani bambaje sinibu ko ariwe ndawugoreka ariko ngerageza kusubiza difie batabate mwigendere bivuga ngo rero ama discours abayobozi baduhagurumva ko karere wandi yari burugumestre nuko gusabazanaga ishyaka rya karere ishyaka ry'igihugu ariko bijyanye n'amoko byo ntabyabirimo dore ko nubundi Kiyovu ko bizwi mu mateka bavuga ko nubundi Kiyovu ngo ari ikipe y'abatutsi ikipe y'abatutsi ngo n'abaswahili ni ukuvuga ngo twagize wenda amahirwe abayobozi bacu basanga bari muri izo nzego mu nzego zafataga ibyemezo iyo baza kuba bari mu zindi nzego dushobora kuba natwe guhura n'ibibazo bikomeye cyane ariko bitavubazaga ko kuko ngira ni kuri kaburimbo hari nk'abasirikare bazaga iwanjye batamutse gusa hano ugize kuzi iwanjye muri saro tuvuye muri Ethiopie twavuye gukina muri Ethiopie baradutsinze twakina ikipe itwa Electric fazale tukinira badutsinda 3-2 Desire ndaseke karotsinze 2-2 ikipe yari ikomeye cyane kimwe abasore tuvuye tuzana amashusho y'abakobwa ba Ethiopian beza uko bafite neza bari inzobe iyi foto nyuma ni kamunzu hari umuhungu wabitaga ngo Katyusha w'umusirikare muri Camp Kigali nakinaga imipira by'abana hari mbonye ku muhanda ati shabiti uracyariho ndabanda hari icyazi wacu wabonye ifoto ricara arashishimura ngo ajomba minzara katarishimura jugunya hasi ngo hari minzuka arasoka aragenda nawe yari n'umukinnyi uretse ko nyine yarafite ibitasha sinzwe yigize guhera muri Brende ariko n'abasirikare koko bacaga hari basanzwe batubona ubonaga akantu ka siporo katuma baturika nani hanugize kuzaha ibiryo zapi ariho cyangwa sinzi niba ariho zapi wa Rensport yaratuye hafi yacu ngo kwerere n'abanyamahanga babuze ukuntu bataha ariko hari imodoka ya gisirikare zaga bati zapi bakazana nk'imbasi y'ibishyimbo bakamuhereza ibishyimbo bitetse batitaye ngo ni umureyo cyangwa se n'icyo ariko umusiga kuko amuzi nk'umukinnyi bivuga ngo rero abantu bagiye barokoka kuko bitwa ko ari abakinnyi ariko ngo ndavugira muri zone yacu twe dutuyemo n'iki Roma nibyo narimbajije Hussein Dis nyuma ya genocide yakorewe abatutsi abafana basubiye ku bibuga abantu basubiye ku bibuga bongiye kureba imikino itandukanye imbaraga arabikomojeho neza ko byose babikesha ubuyobozi bwiza bw'igihugu kandi niko kuri
kuki byabaye ngombwa noneho ko urwanda umunsi kuwundi bagiye bazamuka mu mikino itandukanye nibyo hari ubwo buyobozi bugenda bushyiraho ubwo bukangurambaga ndetse no gushishikariza abanyarwanda kuba umuntu umwe contribution cyangwa se uruhare rw'abasportifu ni uruhe mu kurushaho kubaka u Rwanda ukurikije uko bibonye nk'ijisho ry'umunyamakuru nko mu mupira shampiyona yongeye kugaruka muri 1995 yari shampiyona ikomeye abakinnyi bamwe bari bararokotse abandi nabo ni abakinnyi baba baturutse hanze b'abakinnyi b'abanyamahanga Rayon Sports afite abakinnyi bamwe bari baragiye Burundi bazapi n'ababiri bari baragarutse muri Kiyovu nabo bafite abandi bakinnyi b'abanyamahanga bakomeye shampiyona yari ikomeye nyuma yaho ndetse no muri 1996 u Rwanda rwaje kwinjira noneho muri Sekafa APRC iza guhagararira u Rwanda muri Sekafa ikina finale na Simba iza gutsindirwa kuri kuri finale ibi bwaje buryo amarushanwa yagiye akomera champion yagiye ikomera ubwo byagiye bigarura abafana kubibuga abakinnyi bamwe na amakipe amwe namwe yarahuye n'ibibazo bikomeye cyane muri genocide harayatakaje abamambure bakomeye cyane harayandi yagiye agira abamambure bagiye bijandika muri genocide bagira uruhare muri genocide ariko uko kugaruka kwa ama equipe na competition yari komeye ubwayo byagiye bigarura abafana mu kugarura abafana rero umufana abona ko equipe iri competitive ihatana ishobora kuba yanatwara n'igikombe ibyo bwabyo biri mu bintu byagiye bituma abafana bagaruka mu kibuga mu kugaruka mu kibuga rero nuko nabikubwiye sport hano itandukanirane n'ibindi iyo umuntu burya yishimye ntashobora gutekereza nabi ntashobora guheranwa n'agahinda so navuga ko ni uburyo bumwe ariko leta yabigizemo uruhare rukomeye cyane kuko kongera siporo ni kimwe mu bintu byatumye abantu bigerageza komora ibikomere by'abantu ariko ikindi umere kumbara gavuga ntunganya Romario ubuke ko habaye ntuza Sekafa yabere hano mu Rwanda ica kubinyamakuru donc televiziyo ari hari niba ari yibugane sinzwe twa mwiki bayitishije uburyo buri international kurya abanyarwanda babaganze ntago bemereka kubera mu Rwanda ufite cyo nashaka kuvuga ubwo twatera mutanye kuvuga ngo ni gute umupira waje gukomera no nabantu bagatangira no kugaruka mu bibuga uhereye kuri 1996 APR isohoka n'ikipe y'igihugu iba itangira kwambuka ko harimo na bazapi babiri bose ijya gukina Uganda 1998 iza gutsindwa ibitego byinshi bigera kuri bitanu ariko 1999 baza gutwara Sekafa nyuma y'imyaka mike y'u Rwanda habaye genocide so ibyo ubwabyo byishimo ubuntu bagiye babona byishimo muri siporo byagiye bisa naho byibagiza abantu byabo niba numvise ikibazo cyawe neza njyewe ko nacyumvise navuze uti ni iki cyatumye icyo kintu cy'ivangura uyu munsi kidahari yewe nkugusubiza ndavuga nti nta vangura rishobora kubaho ridashyigikiwe n'ubuyobozi bw'igihugu cyangwa se bw'ubuyobozi niko navuga kera iryo vangura ryabagaho kubera ko ubuyobozi bwabaga bushyigikiye uyu munsi turi muri uyu munsi ubuyobozi bwacu umurongo ni umwe n'umunyarwanda n'umunyarwanda nubwo ngo hari amasiporo uyu munsi abanyarwanda dufitemo chance nyinshi nk'abanyarwanda dushobora rwose kuba b'imikino mpuzamahanga tugiye muri gahunda uko gutoza hasi kuzamura umunyarwanda uko byifuza uko tubyifuza umunyarwanda ariko nanone ikimbabaza ni ukuvuga ngo hari amasiporo dukeneyemo n'abanyamahanga n'uyu munsi nabyo byo guheza ngo dufite abanyamahanga batanu mu gihugu nabyo mbona ari uguheza kandi nabyo bitagumye kubaho buriya yendo umukunzi wa football yendo umukunzi wa football by'umwihariko nkunda Rayon Sports iyo bavuga ngo abanyamahanga batanu nta sinzi somo dushaka guha abana bacu aba Hussein bakinnye bafite abanyamahanga barenga umunani kandi bakinaga futu nziza uyu munsi ni ukubera iki yewe n'uyu munsi nifuza ko ubuyobozi bw'igihugu bwavanaho n'iyo limite bakavuga ngo nk'uko Real Madrid ishobora kujya mu kibuga nta muntu ushoboye akine uyu munsi iyo mfana nuza sinjya kureba ngo
nuze nuwo muri Portugal yende bari ya Madrid ya Madrid ndiye Barcelona ya yo muri Catalan ngira ngo ese kuki wa Hussein bakinyi bakagira ku rwego dushimishije uyu munsi muravuga ngo abanyamahanga batanu kubiye mwaretse abantu bagakina rikabana business igi munsi rimo gukora kwa business nako bikirimwe bya cyera byo kwishimisha yewe rero birambabaza kubona sinabyivanga wenda nanjye mu muri federation yanjye bizajya kujya kwigira ariko nibareke umwana wacu yigire ku muntu Romario ubona akina neza aze amwigisha umupira yewe iki kintu rwose ngiye wampa n'ubushobozi nakidefenda ko uyu munsi umunyarwanda ni umunyarwanda ikipe nationale nta ujya kuvuga ngo kera baratu hari giye bajyaga bavuga ngo hari ikipe nationale yigeze kujya muri Canada bibi kibazo cyo kuvuga ngo harimo umubare mwinshi w'abatutsi yarimo bari abahungu base barinda babiri Dominique uramuzi na mukuru we harimo abantu none bavuga ngo no uko byagenda kose hagomba kugeza kuringaniza mu ikipe ngo iyo ni ibintu biri hasi uyu munsi ubuyobozi bwacu bwaduhaye umurongo umunyarwanda n'umunyarwanda ikipe nationale igiye gusohoka nta bajya kureba mu identite bareba gusa n'icyo ashoboye rimwe na rimwe hari nabo baha na pasiporo navuga atari n'umunyarwanda ariko uyu munsi n'indi mikino nibarekure nkuko tubonye bari hariya rege yagiye iratsinda ariko rege kwitsinze si ishema y'u Rwanda kuki tujya kurimita nanone ngo tugire nibareke ariko twigishe noneho twigishe ducaze rero ubuyobozi iyo bushatse kwangiza bugashaka kuvangura biravanguka abantu barivangura nyine bakabyoreraho ariko iyo butanze umurongo ishema ry'igihugu ni ishema ry'igihugu uzanye ishema ry'igihugu uwo ari we wese nk'uko nabona umunyamahanga w'umunyamerika nk'ubu tumaze iminsi duserebura Paul Famauria umunyamerika yabaye inshuti y'u Rwanda rwose akamara yamaye u Rwanda abanyarwanda bashobora gukamara no muri siporo nibafungure umunyarwanda ushoboye abikore umunyamahanga ushobora kugira akamaro siporo y'u Rwanda tuyigire abayobozi bashobora kuyibyaza muri bizinesi bayibyaza mu bizinesi ni uko siporo ikura umwana agakura akuriye mu kintu gifite ireme naho ninjya kwigana n'umuntu uciriritse nange nzahora nciriritse avungane gatoya hari n'itegeko ryagiyeho ko umunyamahanga ushobora kuba hari akamaro ragirira u Rwanda ashobora guhabwa ubwenegihugu igihe yabyifuje so muri siporo nawo nta ndumva nta mpamvu tugira ku musozo ngira ngo ko nta kari gaciyemo kandi hari ubutumwa butambutse Romario ndetse na Hussein Dis ndetse na Mbaraga hari ubutumwa mwagenera abanyarwanda muri ibi bihe bisa nk'ibigoye kubitambukamo ariko abanyarwanda barabizi neza ko tugomba kwibuka ariko tuniyubaka Romario hari ubutumwa mwagenera abanyarwanda ubutumwa nagenera abanyarwanda nuko Imana ijya kurema abantu mu mashusho atandukanye yabaremye kugira ngo bamenyane cyo ni ikintu abantu bagomba kumenya kugira ngo rero twubake igihugu cyacu kibe igihugu cy'amahoro igihugu cy'iterambere nuko twirinda ivanguramoko kurinda impamvu ivanguramoko bizafasha igihugu abanyarwanda muri rusange kurushaho gutera imbere kandi kuri ubu ngubu urebye na gahunda ndi umunyarwanda uko ihagaze n'ikimenyetso cyerekana ko igihugu kigana heza nige rero cyacu abakuru kugerageza kwigisha abanyarwanda umuco wo gukundana abana bacu kugira ngo nibazagire bya bitekerezo bibi byatumye igihugu gihura n'ikibazo gikomeye cyane cya genocide so ni uruhare rwacu ababyeyi kwigisha abana gukunda igihugu gukundana ukamenya ko mugenzi wawe ari umunyarwanda nkawe ukamenya yuko mugomba gufatanya kubaka igihugu ibyo byo nyine bizafasha igihugu gutera imbere ariko tunirinda cyane ingengabitekerezo yo kwishyiga kuko iyo ngiyo niyo mbi kandi ahamya ko abana banyima genocide surtout kuri ubu ngubu bari mu nzira nziza yo kumva yuko twese turi abanyarwanda ntago akwiye kubaho ivangura uyakomoka muri aka karere uyu ni ubwoko n'ubu dushyire hamwe nk'abanyarwanda twubake igihugu cyacu ni naryo shema ryacu
nakoze cyane se arakoze ibyo mukuranya vuze cyangwa se murumuna wanjye mbabarire ntago aciye kure cyane ibyo natekerezaga ariko icyo nyesha kuvuga nk'ubu iyo habaye ikiganiro kijyanye no kwibuka usangaza abantu bakuru kandi ubundi akeneye kuza abantu bakiri batoya kugira ngo bamenye amateka turasaba rero wenda inzego bireba bagerageze barahe ubukangurambaga bakora nubwo bashyira mu mashuri niba batajyaho n'isomo ryigisha amateka y'igihugu ariko nibura kurasemba kwa kundi mu gitondo bajye babahabwa amakuru bayamenye kuko abenshi n'ubundi abakoze jenoside abenshi bari urubyiruko n'abahagaritse jenoside mu rubyiruko uyu munsi rero abana bacu usanga nta makuru bafite abivuze neza mu kinyarwanda kivuga ngo amateka yo kwishyiga avugirwa byinshi ariko buryo umwana nk'uko Mbaraga yabivugaga umwana yari ku ishuri buri gitondo rimwe mu cyumweru cya kabiri mu cyumweru agahabwa amateka agahabwa amakuru nyayo za serivisi zikaboneka zivuga amateka nubwo wenda biri mu ncamake umwana akura afite ibyazi niyo agiye ku mbuga nkoranyambaga hahandi abona ibintu bidasanzwe ngo abigendereho agenda kubyo ku ishuri bamubwiye cyangwa se yumvise muri radiyo n'abana ntabwo bari kumva radiyo abana ntabwo bari televiziyo abana ntabwo basoma tushobora kuzira turuva rero mu myaka runaka bizasigara nk'amahamba ku buryo ushobora kuba nta mwana wamenya amateka kandi twe twiyubaka kugira ngo nibura ibyo twabayemo bitazongera kuba bisaba twebwe nk'abakuru turabizi turi kubyina tuvamo ariko se abari inyuma yacu ari abana batoya hari ikintu babiziho tujya mu kiganiro ugasanga abantu barimo ubuso wa jenerezi ugasanga n'abantu bakuru babaye muri iyo periyode ya jenoside ariko none ugasanga n'abatari bayemo barenda kuba hafi yabo baba bafite imyaka mike cyane ariko abandi dukeneye ntabahari ni ukureba rero ubutumwa twatanga ku buryo mu nzego z'ibanze bagerageza bakareba uburyo abana baboneka mu biganiro abana bakagaragara mu bikorwa byose bijyanye no kwibuka jenoside kugira ngo ejo n'ejo bundi batazaza ugasanga bagiye mu mutego w'ibyo batazi ko nta mateka bafite koze anta njye ndumva nabivuga mu butumwa nabutanga mu bice bine icya mbere cyo ndihagarisha abanyarwanda ko muri ibi ntabwo byari byoroshye abasiporutifu ku by'umwihariko kuko turi mu kiganiro cya siporo ariko muri rusange ndihanganisha abanyarwanda kuko iyi minsi ntabwo yariyo iboroheye navuga ari abicwaga cyane cyane ariko n'abicaga burya nabo ntabwo yari iboroheye kuko nabo bariyicaga muri bo icyo ni cyo navuga ikindi ndibuka abavandimwe ndibuka inshuti uyu ni umwanya wo kwibuka icya gatatu ndashima leta y'u rwanda yashyizeho umurongo uyu munsi turi abanyarwanda ikindi wakwitwaza ntacyo uri cyo kindi kitari umunyarwanda ubwo rero uwo murongo igihugu cyaduhaye wo kuba umunyarwanda wo kuba fiyeri y'umunyarwanda tubishimire igihugu kuko ni umurongo muzima ni umurongo wubaka igihugu kandi nifuza yuko urubyiruko rwawukurikiza kugira ngo ruzubake ejo heza hazaza icyanyuma kinakomeye ndashima ndashima by'umwihariko abasirikare b'inkotanyi batokoye ngiye ku giti cyanjye nawe mbafite umwenda
cyane reka tukomeze kwihanganisha abanyarwanda bose muri rusange muri ibi bihe bigoye bitoroshye dukomeze kwibuka twiyubaka ndetse tunazirikana abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mukomeze kwihangana mukomeze kunogerwa na gahunda za TV10 murakoze